Uhageze amafu n'amafufu biragufubika, ukaba umeze nk'uwanyweye amata, amagi, ibigori, yuko n'amateke. Ngate 250, Ngate 250. Bashumba, yemwe bashumba muragiye Kandi murakagira amata na gitereka. Ni muri kureba hano imbere yanyu rero, iwacu ni Muhanga, havuka ibihangange no kubaha Imana, ntawaduhangara. Uruhanga mureba rwarahatanye kwa Rudahigwa, Rudahigwa abonye ko mbahiga ama inkoni y'ubushumba. Ndi kumwe n'uwo tuzifatanya kuzishora, aze kunkundira, aze kumpa ikaze mu gitaramo kwa data, maze naza kumpa ikaze nanjye ndaza kujyaho nanzika amazina yazo, amazina ya sinyuze. Yego, mwaramutse mwamfura mwe. Muzamure ibiganza tubanze twizerane nimba mwizeye. Yego, murakoze. Namwe muzamure ibiganza tubanze twizerane. Ye, murakoze. Njye mureba ahangaha rero, nagira umugisha injye mutahira wakira izakowe. None rero njye mureba ahangaha, nimuze guterwa ubwoba n'igihagararo cyanjye, mbisegureho. Njye nabyirutse nzi ubwenge, nakuriye mu nda ya mama. Nabyirutse nzi ubwenge rero, ngira ko bavuga ngo umugabo utagiye kivuga arwana icyicaro. Ubu nanjye ndi umugabo ku giti cyanjye. Abagabo muri ahangaha muzamure ibiganza twizirane. Nuko nuko. Abagabo muzamure. Nuko nuko. Abagabo muzamure ibiganza twizirane. Nuko nuko. Yego, murakoze. Ubu nanjye ndi umugabo ku giti cyanjye, ubu ndi umugabo mwene wanyu. Ariko nimuze kugira ngo ni ukubatenguha. Njye ndi umugabo utagira inzu, nta mugabo utagira ikibanza, nta mugabo ugitaha kwa nyina. Yesu angiriye neza, ndi umugabo ugira amagambo. Aleluya. Nuko nuko. Yego, maze rero wamfura we, ikaze muzize kwanzikana n'amahamba. Muze kunkundira, data yarambwiye ngo ninjya gutarama nzabanze nivugaho nturuka, hatazagira utaha atazi iyo nakomotse. Ubu mundeba, data yarandebye, ambonye amasoso, abona Nyarusha Musinga, abona nkaho Nyagasani yansuye nkivuka. Andebye uruhanga abona n'uruhemure, aravuga ati: "Mwana wanjye, nkwise Inkuru Nziza." Inkuru nziza ubwo itashye ku musozi wacu. Arongera arareba, arangije aravuga ati: "Nkwise Onezime, nka Onezime washingira urushingiro n'uwa Rwatera Rwatera, n'uwa Mafine Mafine, n'uwa Nkuru Nziza Nkuru Nziza, n'uwa Nkomeje, n'uwa Gihanga Gihanga, wanze inka n'ingoma, ikibuga cyagendesha atishoka bagasamara, ndibishyika bishyika umutware ku mutima, n'inyenyeri yasumbye inkiko, nkaba rusarikana mbirigi rwasana yahunga umushinyi itamitse na mutima mutima yanjye, n'urukara umuheto wa nyine wasanga nasananiranye, nkaba nisasira musenyi, nkiyoroza muvamo, nkabashema ry'abashaka mu mutagira impundu, bakaba yagise cyaradamaraye. Iwacu ni icyeza cyera kitagira kurumbya, hakaba shurishuri ibyiza. Iyo tuguhaye ikaze, tuguha n'ikaze. Nuko nareshyaga ngaho, munkundire muzi ibiganza maze bimetamire. Maze rero data ubundi bampaye umwanya muri iyi mbuga ngari yo mu muryango, mbabwira amazina yazo, amazina ya sinyazi, maze ubundi twanzike tugira duti: "Iwacu tugira inka, iwacu tugira inka bita Ngabo. Narayibajije nti bababajwe n'iki mbe Ngabo yera umubiri ngwiti? Narabajwe na midari ndi umushumba beza ruhimbi. Humura mama, nza kuragira ngo nza kuragira mu gacyamo, maze ukuntu cyamuri ihene nkuragire mu mpinga, maze ukuntu ushira agahinda cyane inka cyanjyana ishyamba umukobwa cyane inka mama wanjye riwe. Indindi y'indengabaganizi yarengeye abari ku rugendo, indindi y'indengabaganizi yarengeye abari ku rugendo, yanze abatukira batongana ngo ntibaturana, yanze kwambukira ku cyambu cya Nyaruteja ngo abakobwa b'umusumba barayikeneye. Bayisubije bayisomesha amazi, yanga kuyasoma ngo itazarwara umusumbe, kandi yari kuzabangurirwa ati nguki wangeriwe." Iye, undi yamubwiriza iwacu we, zanga batatira batongana ngo ntibatura. Hari zikamirwa abakobwa zikabarinda kugugumira, hari zikamirwa abakecuru zikabarinda iminkanyari, hari zikamirwa abasaza zikabarinda gususumira, hari izikamirwa abasore zikabarinda kugumira, dore ko nta mugabo ugugumira, kirazira. Bazira kwita ibisizi bari ibanza igatabarana ingoma zica abanzi, zikarema abagabo, zikaremereza abari ku ruhimbi. Muzaza kuryamira ikibero batazibana n'ikibero kidatereka mu mwambarango, zica abanzi, zikarema abagabo, zikaremereza abari ku ruhimbi. Iye iye iye. Icumitisha amata mu mahembe agakeba n'imanzi, icumitisha amata mu mahembe agakeba n'imanzi, yanze. Kunyura ingerera mu cyamu ngo kirazira. Ngo bambariye bandeshyera ngo umunara w'Ikabgayi uba muremure. Ngo yikojeje mu mitana yiyereka abatanazima zirawutaruka, abagore n'abana batangiye kuyigabagabana. Baburaniza umutaka nitwikirira umutavu, baburaniza umutaka nitwikirira umutavu, ejo uzakobwe mukobwa jana. Umurahamagare abanyoni ngo zibisome ku mazi. Cyaminka cyanja icyaba umukobwa cyamumugeni, ndababwira inka mami nkatariza kurekera. Mbese nisindagiza abasaza bagasangira nta busambo. Ngo mbe bugondo bwiragira bukicyura, bwagera mu marembo bukavumera, bukitaba injishi n'inkongoro. Ngo urampamagarire rwema rw'inyamirere ntigira amerwe, izo ni iz'iwacu wangeriwe. Ngo rwema rw'inyamirere ntigira amerwe, iza kugira amerwe iba yarariye abagenzi, ikamirwa abasaza ikabarinda ubusambo, yakamirwa abakobwa ikababuza kugumirwa, yakamirwa abari bagakurana itondo. Muramukorakora ushaka wamukoresha mu gitondo. Namwe bakobwa ntimugire impungenge, zanyu ntizariwe, ziracyari mu rwuri, igihe nikigera namwe muzakobwa. Ati kuki wangeriwe? Ngo ndirikirwa ndeba nigutinye kuvuga imbere n'uzamuzima yamushyira icumbi. Guma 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 guma. Zirakandagira imivi igatemba ibiti bigatutubika n'imyuka biri koza umutwe muzica abanzi zikamyogo zikamyoza bari ku ruhimbi, zanze gukama n'abana ziragomba abagabo, izanga batatira batongana burya ntibaturana. Yewe urarata iki wamutahira? Maze rero datuze kunyemerera, Rudahigwa yabonye ko muhiga ubu ibiganza byagabanye ibwanacyambe, abatabazi ni kwa Nyaruzi kwa Nyagakecuru hafi y'izaza ku bemeramana, ndavuga abakatolike. Unyemerere dawe, kora muri ibi biganza ntazaganzwa n'ibibi byose, maze ndi umuhanga muri ibi bya gihanga. Uruhanga rwanjye nubwo rureba ari ruturwujemo ubuhanga, urumpera umugisha ntazongera konesha ukundi. Ariko icyo nakubwira rero dawe, uruhanga rwawe narubonye mbona rwujemo ubuhanga, kandi nawe naje gusanga uri umuhanga havuka ibihangange mu kubaha Imana. Unyemerere wakirane yombi inkuyo. Icyo nakubwira ko iyo nkuyo wakiye igizwe n'ibyatsi bibiri, harimo umuhurura n'umukomeza, harimo umukonde. Maze umuhurura naje kureba mbona abakobwa murabafite, kandi nanjye undeba nubwo uruhanga ruruhemuye ndacyari umusore, ubutaha tuzagaruka. Uwo niwe mugarura uri muri iyo nkuyo. Ikindi nakubwira ni umukomeza, umukobwa mwaduhaye dore ni mutema cyo nimwari, yewe nta n'icyo mwaye. Nagumye kumureba munari kurebana na mukuru wanjye, mbabonamo akana mu jisho, harimo fisi na fite, harimo Korode na Korodine, nibashaka bazibyariye Jacques na Jacqueline ntacyo bitwaye. Ariko unyemerere ikimbo yanjye nayo yemera umugisha ntazongera konesha ukundi. Nuko maze nzisubire mu nzira. Ariko icyo nakubwira rero dawe, buriya abashumba tujya tugira umuco wo gukubagana. Data yarandebye arambwira ati aho uzagera ukahishimira. Maze Bibiliya itubwira yuko ngo Abayisiraheli bari kwambuka inyota yarabishe, babaza Mose, bamubaza ngo nicyo ufite mu ntoki? Arasubiza ati mfite inkoni. Ayikubita ku rutare amazi araza, baranywa bashira inyota. Nanjye reka nkore ubwo bufindo, ninyarambika ku ruhimbi kwa data nawe araza kundebera icyo nashyira imbere y'imbavu, wenda nashira inyota. Nimara gushira inyota ndasubira kwa dawe wantumye, mubwire yuko mwanyakiranye ubwuzu n'urugwiro. Nuko urakoze cyane, undebeye icyansi gikwiye, ndabona bwa bufindo bukora n'ubutaha nzabukora. Ariko buriya data amaze kungabira yarambwiye ati nawe nujya bakakugabira ntuzaze. Buriya abashumba tujya tugira umuco wo gutongana, twanatongana tugatukana, ariko ntuze kugira ngo ngiye kugutuka. Buriya naje kureba nikoreyemo nkajyana iki cyangwa neza, ariko maze kwibuka yuko data yangabiye nkamukorera mu biganza akaba ariwe nkomoraho uyu muco, naze kuvuga ati iki nticyaduteranya kandi wampaye icyansi gisa nk'utwatsi twazo, reka nisubirire kwa dawe wanyu. Maze rero dawe, inka twaje tuzanye babishimye kandi bazikunze, barambwiye ngo ndi umuhanga, ngo nturuke imuhanga havuga ibihanganye mu kubaha Imana, kandi koko nyemerera umurere muri ibi biganza ntazaganzwa n'ibibi byose. Maze buriya uru ruhanga rwujemo ubuhanga, urumpera umugisha kugira ngo ntazongera ukundi. Ntururebe ngo rwatutubikanye cyangwa urebe ibitugu byahitanye ugiye ngo ni uguheka imitobe, ahubwo ni ukubera guheka imitavu. Maze unyemerere iyi nkungu uhaye igizwe n'ibyatsi bibiri. Nakubonye ngo ni umuhanga, twakomeje gutarama, agati karaturika, akandi karamera paka kugera mu gatondo. Twatangiye igitaramo izuba riri kurasira mu mpingane ya Cyeza, none riri kurengera mu mpingane ya Muhanga. Unyemerere nkubwire nawe biri muri iyo nkuyo. Iyo nkuyo igizwe n'ibyatsi bibiri, harimo umugarura, hakabamo n'umukundi. Umugarura, bari abasore ngo basengere ubutaha muzagaruke, ngo ni nayo mpamvu mwagiye kubona mukabona babahaye abari bazira umwaga, batagize n'icyo batwaye. Buriya 32 nagumye kubitegereza, mbona yose barimo bayagaragaza yose uko yakabaye, batangiye gusekamo bwabushagarira babwumvishe. Ikindi, umukunde, ngo umukobwa babahaye muzamukunde uko ari, uko ari ni uko nguko, uko ari uko guhagije. Mukuru wanjye, n'ikimenyimenyi mukuru wanjye, twaje isaha yo guseka ari saa 10, none yatangiye guseka isaha tutari twayisesekaraho. Ikimenyimenyi rwose, umurebye ku maso arasa nkaho Nyagasani yamusuye uyu munsi. Maze rero dawe we, sinakurirwa nkubwira icyo gukora, urakizi, nakuriye mu biganza byawe. Imfura na se barangana, gira icyo ndebera nigendere. Nuko ndabona umpaye agasa nk'amata, uriya nawe yampaye agasa nk'utwatsi twazo, kandi byose bamwe bavuga ko cyakana kanyota ari bene mugabo umwe, ngo bishyize hamwe bica umuntu. Nanjye ntacyo, ubwo gasa nk'utwatsi twazo, akandi kakaba gasa nk'amata, ndabivanga, ntacyo bitwaye. Nuko murakoze. Yego, kandi data iyo dukora mu 1000 simbangarwa nabo, kuko turabatsinze ku rugamba. Igitaramo cya Matimure kumwe na Nyandwa banze n'intwari atazigunga, sinda ku rugamba n'abasore b'inkora busa. Nuko data wegereje umushimiye. Yego, twamenye amakuru yuko izo mwakore twazishimye, kandi bidatinze mwatwemeye n'umugeni. Igicaniro kingana kikazime, kandi irembo ryanyu ryikomeza riturukemo abasore beza. Yego, mushumba mwiza, ujya ahantu mukore mu ruhanga, hanyuma nguheshe umugisha. Ndabona uduhaye inkuyo irimo urucaca, inka ntizigacika iwacu. Yego, urakoze. Hakabamo n'umugarura, ngo tuzagaruke muri uriya muryango kuhakura umukobwa. Rero urakoze cyane, akira n'aka, ugende ugasoma. Data arankunda, akankunda, akampa icyo nshaka. Muhuze ibiganza bimwe ku bwanjye. Yego, kandi data, ibitugu byikorera imitavu n'ibikikorera inzoga, waza kumpa umwari ufite taille nziza, hano waza nshyitsi kwa data. Dore ngo yaje, abashumba ndabizi n'ubundi bagana ku Witwa Teta, witwa Soso, yewe ntwaza ngeze kwa data, ngende nishongore. Yego, data yanyise neza, nyita uwo nakunze, n'uwo nakunze barandirwa mu gitaramo, sinatira abatambyi. Ndi umugisha wuje ubugwaneza, ngo rutabwiza ibigwanirwa byanjye n'ingero urugero rw'ibigwi byiza. Ndo baratira imihigo, rwamwiza barata imihigo, rwema rwuje ubwako natamye naruguru muryango mena. Warakoze mubyeyi, wanoje gitoreye, ngaho nzajya ntaramana, nzajya makora ikimenyetso nk'uko ingabo iyo zigiye gutabara zigatabarukana intsinzi ziragabana. Ngiki ikimenyetso kigaragaza ko ndi umutaramyi mwiza. Mwampaye amashyi ebyiri. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane rwose ku Mwana. Yego data mubyeyi, mbonye batishimye, bagira ngo ni inkwano nkuzaniye. Basekera ubereke ko ari ishimwe. Yego mubyeyi mwiza, rero ndagushima, neza kukwegera, nkorere muri uruhanga ruharaza uranga n'inge nyaburanga burangaza, umuheshe umugisha. Yego, kandi unkorere kuri iyi nkoni kugira ngo inka nzayirageze itazarwara uburenge. Urakoze, urakabyara. Rero ugira uko ungenza. Yego, mutemba nshyushyu kandi mazi nshyitse mu rwuri. Rero ababyeyi, inshuti z'umuryango, bashyitsi bahire, njye ndi mu bantu bizihirwa cyane. Rero muri iki gitaramo nizihiwe. Kansabe sura y'iterambere, ubukungu bw'amahoro, akaba mutabazi utabasha kwanga mu Rwanda. Igira hejuru, igira hejuru di. Ibagejuru, ibagejuru. Yego, urakoze kunyemerera. Njyewe buriya nizihiwe muri iki gitaramo, nizihiwe none kubwo kwizihirwa kwanjye muhaye inka. Nuko. Mudakoma amashyi se murabona itazataha? Yego, murakoze, baranengushye. Iyicarire inka ndayiguhaye, ndi kubitekereza ariko uzabibona bigoranye. Urakoze. Nuko barakoze cyane.